Muntize amatwi maze mbabwire, maze mbabwire uko yabaye. Uyu mureba, uyu mubona, yabyirutse mu birezi akaba ikirezi mu birangirire. Uyu mureba yakuze akundwa kandi ashimwa, yakuranye ikinyabupfura kiruta icy'imfura, akajya inama akagira urukundo, muri make yari nta makemwa. Ngo akaryoshye ntigatinda mu itama, bidateye kabiri ahindutse nk'igicu cyuje icuraburindi. Dore uburara, dore uburara, dore ubwomanzi buzira ubwoba, dore ibigare icyo bimukoreye. Dore agahinda, dore amateka, dore intimba ateye iwabo. Igira isoko ndavuga isuku. Nta munuko utagira iyo uva, impamvu ni uko yarezwe bajeyi. Ngo ntibakamuvugire ikibondo, ngo ise wamubyaye ntacyo avuze, ngo niyo yavuga bamufunga, ngo uburinganire bwaraje, nta mugabo ukigira urugo. Yabyumva atuhagarikiwe n'ingwe aravoma. Nabuzwa n'iki kandi mama anshyigikiye, nzamwiba mucucure, nzamuzengereza bimurenge, maze bimurenge azerere, arutugabire maze turutware, jye na mama turihagije. Nshuti zanjye kandi nkunda, dushyire hamwe twubake iwacu, twubake iwacu twubake urwacu, ndavuga u Rwanda rw'abadatana, ndavuga u Rwanda rw'abadasenya. Babyeyi bazira icyena, murashishoza muri byose, muratubera urugero rwiza, mutubere icyitegererezo muri byose, maze dutere intambwe mu zanyu. Ngo uwiba ahetse abwiriza uwo mu nda, nimudusukire babyeyi, nimutwuzurize ubumenyi, nimutwongerere mutubyirure, dore ko kigororwa kikiri gito, muhere none turabikeneye. Nshuti zanjye ukamenya agiye. Uwo mubyeyi ni uwo kubaha, umuziranenge akwiye ikamba, kabone n'iyo yaba asa nabi, abatamufite baramushaka. Sindangije ndasoje, sinshoje ndacumbitse, nzacumbukura ubutaha, musigarane amahoro y'Imana, yari umusizi.